nzwe ku mazina yitwa Dawidi Furayimana Dogiteri Mose Danieli Ifarashi w'Iteka Amareba. Bose ayo mazina ni ikivugo reka nigize intebe nicare neza kugira ngo mbashe kugira kuyumva neza. Amazina Ziko waje kuba muganga ute? Byaturutse ku muntu nasengeye wo muri Amerika. N'ubu ngubu yasohoye ikiganiro avuga ko ibyo namusengeraga yararwaye kanseri, diyalize, impyiko, izo ndwara 3 yarazirwaye n'umutima. Ubu n'ikiganiro yaragisohoye kiri kuri YouTube yagikoreye no muri Amerika. Arimo atanga ubuhamya. Kuba musengezo yarakinyoreje ndagifite. Kuba musengezo ndwara zigakira. Yari kuri diyalize, urabyumva? Arwaye kanseri, kureka kugiye gushaka ibimenyetso. Nyiracyo nta nubwo nyiracyo aba mu Rwanda, aba muri Amerika. Wamusengera ari hano mu Rwanda cyangwa yarari hanze? Ngiye namusengeraga kuri phone. Aba muri Amerika. Nabwiye umuganga Faisal, nise nta nakanini na kamwe mumpa kuneze turaguye ibinini dushingiye ku cyurwaye. Ni basi nana kabekada. Ni basi nise ntago munyandikira regime ati genda ubiri njya byose. None turakwandikira regime wowe nyine ry'ibiryo byiza bitaguteza ibibazo, ariko ntago ari twe tubikwandikira, twabikwandikira dushingiye ku cyo twagupimye. Nibuka ko yigeze kumanura turi kwa Nuza cyagiye urambwira uti twadufiriti na ya benzi umaze iminsi uri kwanga kurya wirire, warabyibagiwe. Arambwira ati jya wirira ati ntacyo bizagutwara. Imana ikura abantu ku biryo. None ngo umuntu Imana iguhaye mwubakana inzu y'iparitema, ijwi rirambwira ngo uyu wasuzuguriwemo n'iki Imana ikugomboreyemo, n'iki Imana iguhereyemo amazu. Notaya bene vone hai gome fodraima shalado bini manda gloria shando grere my hair gome niko Imana ivuze. Bari mu byo nabahanuriye umbaza abantu 20 bari ngumba babyaye, kuko ibyo nta mudogitero bikorwa n'Imana iba muri twebwe. Kandi abo bantu bagiye gukorerwa ibyo amafaranga yarabashijeho, baragiye mu bapfumu, barabariye amafaranga. Nabonaga bitashoboka, ariko icyambere nahanuye ntoya ntabwo nabango nari nzi ko bitazashoboka, ahubwo nyirabyo niwe mvuga ko bitazashoboka. Ngiye kuko Imana atari indyogo atari iniga, nari nzi ko bigomba kuzabaho, kuko Imana imbamu ntabwo ari iniga sinkoboye nitaha ni Nyamirambo. Cyo ni icyambere ntivuka naho mvuka, ngewe ndapfa ariko ntigipfa. Njya guhanura umuhanuzi witwa Nibishaka ku Mpanuro TV, naramubwiye ngo nimba ari Imana ukorera ugenda uyibwira iguhe indi time yo kuzayuhanuriramo no kwerekerwamo, nimba atari yagutanze ngo ikujugunye ubanza uyishake iguha umukoro wo gukorana nayo neza. Nimba bitagenze gutyo Noheli na Bonani ntago uzabirya muri Kigali, uzaba uri muri gereza. Musubire mu n'ubu ijwi narizana mu kiganiro kiri ku Mpanuro, ndamubwira ngo Noheli na Bonani bizagera uwambaye umwenda wa gereza. Umugabo wa Mukabutera ubwanjye bajya kumufunga, naramuhamagaye ndamubwira ngo Imana yambwiye ngo mbabwire ngo umugabo naba ameze nk'uwihishe areke kuza kuri YouTube, nakomeza kuvuga biriya bintu byo kugaragaza ivutu n'umurengwe mufite. Uwiteka aramwihorera, kandi niba muca igihanga ntago Uwiteka azamurerera. Ese aracyarimo? Ari muri gereza ya Kiriba niho akiri. Ubu aracyarimo cyane. Nizo vesi narazimuhaye, ukuntu abantu basuzugura abahanuzi bitewe n'icyo bari cyo ntiyananshubije. Ariko ejo bundi arambwira ngo mbabarira unsengere, abimbwira ko umugabo bamaze kumufunga baramaze no kumujyana muri Nyakire. Turasenga, tumaze gusenga ndamubwira ibintu Imana ndamubwira ati mbonye yambwiye ko yiriwe Faisal, ndavuga ati burasohora umuntu wenda aherekeje cyane wenda afite umuntu yagiye gusurayo, ariko ntabwo nzi ibintu yagiyemo. Ntabwo yari yakubwiye ko ari wowe wagiye kwivuza? Ntabyo yambwiye ko yagiye kwivuza, yagiye Faisal gusa. Yambwiye gutyo gusa. Ndaje tujya gusenga, tuje kwa mwene Mariya, turihana, tumaze kwihana turasenga. Tumaze gusenga namubwira ngo mbonye Imana itanga ibisubizo bya negatifu muri wowe. Arangije kuba kurumva ko iwe yantegaga uwo mutego kugira ngo tuye gusenga, kandi azibyo turi gusenga ariko ntabimbwire. Turagenda ndamubwira ati niko Imana imbwiye, tuva mu butayu
angeza ndatana warataha ngiye kurambona amavoice mu gitondo arambwira ngo bya bintu wambwiye umvuye Faisal voice ndayifite yari yimpaye kuri phone yanjye atuna negative byabaye ntacyo na kimwe nkirwaye ndamubwira ati ntiwongere no kujya kwivuza ibyo bintu. Nimufashe dushimire abahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788302368. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, reka nanjye mbasuhuza mwese abadukurikiye ku Isezerano TV. Ni by'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ndabasuje kandi mbashimira ko mwahisemo iyi channel. Reka niba abantu badukurikiye ko twicaye kuri Makita Ten Design ni ahantu heza cyane wakorera ibirori byawe nko kubibona. Iri hema rishobora kwakira abantu basaga 800. Urabona ubusitani bwiza cyane buteye amabengeza. Ni ahantu heza cyane nagushimira gukorera ibirori byawe kandi ushaka n'ihema ryawe bwite yaba nk'iri cyangwa se irindi ryose wakwifuza turari gukorera kandi ku giciro gito cyane. Kuri kamera ndi kumwe na Professor Apotre Mutabazi. Nishimiye kongera kukwakira Apotre. Murakoze kunyakira. Meze neza? Ndashima Imana. Ikibazo cy'uburwayi kimeze gite? Reka mperaho. Ikibazo cy'uburwayi ifite amateka maremare ukimbajije hari igihe wakirirwa hano. Byaje kurangira mbonye nkomeje kubyimba ibirenge kandi imiti narayirangije ndavuga ni nyama z'impyiko nshobora gusanga zararangiritse zarashiririye. Dore ko nakunda guhura n'abahanuzi ngo mbonye impyiko zishirira ngo mbonye zishiririye ibintu biraho urabizi bw'abahanuzi b'abandi. Ariko nanjye nkareba ibyo byose mfata umwanzuro njya Faisal mfata urufurumba rw'amafaranga ndagenda none nari kugira nte. Ariko nyine mbere yo kujyayo kubera kuri mu mafaranga ntago nyashaka ngo mite nyabona ko nyashaka ntago urwo rwego ndarugeraho nzarugeraho kubera Imana. Mu gihe rero ntegereje ko ayo mafaranga aboneka uyu mukozi w'Imana twicaranye twaherukanaga kera pe twarahuriye hera sinzi hano twarahuriye inshuro imwe gusa turongeraho turahura dusengana Imana igira ibintu ivuga kandi biranasohora yeko ntago agengehemera umuhanuzi umbwira ibintu agashira ukwezi nta na kimwe ndabona mu byo yambwiye dore ko bazi no guhanura iminota nka 15. Bize bekire meni yanse wi ukamara iminota 20 wowe umbwira ibintu bitazasoranamo na kimwe mu kwezi cyangwa amezi 3. Zo ni inzererezi. Nari nzi ko nsigaye nitonda ntago nari nzi ko ndavuga gutyo. Zo ni inzererezi kubwira ibintu. None se hari umuntu kuva twahura yitwa umuhanuzi tumaze imyaka 5 duhuye nta kintu kimwe hano cyasoye umwita umuhanuzi kubera iki? Wibyo ntituzabyemera dukomeze tuvuge ngo wizo brere 20 minutes sha uri kuvuga ibintu byose bizasohora ngo mu kinyejana kizaza ngo umaze gusaza ngo imvi zabara bayurenze ibizasohora kubuzuko tuzabyemera. Abantu bagiye bahanura ibintu bisohora vuba nimba ari ibintu bizasohora cyane uri ntaho mba ngiye ariko ngiye gutoroka igihugu uzaza ubimbwire bigiye kugera nibura si ibintu bigomba gusohora nako ibintu bushaka bitarenza amezi 3. Oya kandi bavuze iminota 20 hagomba kubonekamo ibisohora muri cyo cyumweru. Yego naho iby'amezi 3 nibura kamwereka nk'urugero njye mvuga ibintu bihari mvuga ibintu nagwera ibimenyetso ndamutse ubimbajije twajyanye nari mvuze ahantu twajyanye kandi byari guhita biteza mbuteyaje twagiye ahantu muri Gobyore samenya ari kari nko kwa Ntuza turayihamagara arambwira ati umuntu dusengeye uri muri diaspora hari ukuntu ari bugira icyo akora kubera ko Imana yakoze ku mutima we
atariko nimba yakubwiye ngo umubare ari bwohereze araza kongeraho ikindi kintu ubwo cyo ni ikintu cyumvikana wa verifiye okay ndabitegereza ngiye kubona wa muntu aravuze ati ariko byane nakubwiye ati ndumva nakongeraho cya 10 kuko wahamagaye Imana numva ndayumvise ubwo si ikintu cyumvikana kibaye nko mu minsi 3 kitavuga ngo urategereza ngo nyuma ngo y'imyaka 2 ngo arabyibagiwe hakazi bijya gusa nabyo nanone atari byo utamenya nimba ari byo abantu zo muri Kigali batubabarire dufite ibintu byamaze kutuzengereza na Neva ari kutuzengereza na Kisekedi ari kutuzengereza na Sami ya Suru nawe biba yatuvanze ntabwo ro tuvangiramo nizo za zomeni zawe zidafatika abantu bagiye gushaka amavuta byari ikintu nabakoze ubuvugizi abantu bagiye gushaka amavuta natwe tujye gushaka ituru ariko ibintu byo nabigisha bagiye gushaka ibyanditswe ntabwo nshaka umuntu umeze nk'igihudu gembe ntiwamenya nimba arimo ntiwamenya nimba atarimo nimba ari ukuririmba mujye gushaka amavuta nk'ayambonye cyangwa ya Vestine ndashaka abantu bidistenge mu mavuta ibintu byo kuba hagati na hagati ukubita uhushagura utave no arangije arongera ambwira ati turi saa 11 ati urajya kugera ku mugoroba hari undi mu diaspora uguhaye amafaranga ati ntago ari uyu uyarabikora arenzeho ariko hari n'undi biragira ku mugoroba yayaduhaye kwari saa 11 oya none se n'uyu wabihanuye turagenda twiyicarira ahantu uguzanyemo amafaranga ndayakeneye nanjye avana twiyicarira ahantu bita kwituze igicumbi uzi se ko namuhimye twaricaye nkora komande y'ifi mu 20 kandi nta mafaranga nari mfite siwe wahanuye ngo turatuyabonye se mfite imodoka ntago turi utahe duteze ubwo iyo ntabona umuntu yohereje twabiya saa 7 ngase ko wavuze ko hari umuntu arayohereje ko twakoze komande y'ifi bakuzirike nta nubwo yabimenye ko ifi iri afite twariye twayishyuye amafaranga uwo muntu wari wahanuye yohereje uhise umwibuka wandi twasengeye twicaye turi tuyitegereje ubwo twereka umuntu hanura ibintu bya bintu wabitegereza ukabibona atari bya byo kuza umuntu akubwira mbabwire mwabarokoremo basi mbwira Bibiliya amenye kumbwira ijambo ariko ibintu byo kuza shahu umbeshye ibi bintu babyiterega ubujura bushukana kuko hari uburyo uri kunshuka amarangamutima ukambwira ibintu bidahari ibindi byaraza kwibwirira kubwire umuntu bahuye byashindikanye buryo utavuze izina ry'umuntu nta wamumenya ati umuntu wo muri Kigali w'Inyamirambo ubundi kibazo bakomeje guhita nyine winjiramo byose tutaranamwakira ngo abanza natwibwire rero bumwakira ko ibintu byo gushyiramo formule nyinshi nibyo bituma Imana yororoka reka ngiye ikintu cyane uyu mugabo amavuta yari afite cyo iyo umuntu afite amavuta ndabimenya yatayafite nabwo abayataya ikintu cyane ngo uyu munsi nuko wazanye Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo kandi ntajyaga nkubona ubitwaye uraje wandike tarito ko nakirukagira ngo nsanzwe nakijijwe abantu kuri YouTube mwavuga ngo none ungaje yatuye ngo yakijijwe umva se noneho icyo ni kimwe use mubwira ikindi ni byinshi umaze kumubona aho byinshi kandi ntago tumaranye iminsi myinshi twongeye guhura twari twaraburanye mu minsi yatambutse ariko reka tujye kubyira indwara so watangiriye turahuye ati tujya gusenga twarabanje ndicara numva ijwi rirambwiye ngo hamagara Dawidi mujye gusenga byari nko saa 5 ndi mu rugo ndi gukora amasuku ndangije iryo jwi ndarininira sinagito cyane nyuma y'inota 20 abaramamagaye ngo ariko ngo waje twajya gusenga ngo n'ubundi ko amafaranga yabuze ngo waje twajya gusenga ko Imana iyatanga ndavuga ni nyamaze mukanya nanumva ijwi rimwe ngo dusenge ubwo nawe amamagaye ndavuga nta mpamvu yo kongera kubyanga bwa kabiri turagenda tuzamutsa ahantu bitabwera mvura turayihamagaye aravuga ati reka dusengere izo mpyiko wirwa uvuga ngo uravuza ati zirinze zakumaramo amafaranga reka tuzisengere arazisengera aravuga ngo zirakize urumva kandi ngiye ku bintu nk'ibyo ntago ujye uzana ibyo bangura Apotre tubyemera ngiyewe indwara kuvuga ngo irakize tubirebera muri microscope kwa muganga muri laboratoire y'umuntu wize
ibyo bintu byo kuza umwana ngo urakize ndabyemeye ariko ntarava kwa muganga nta turo ryanjye warya reka ibintu tugomba kugira umurongo tubiha okay nani nsanzwe mpanga kuri gwa bisanzwe ariko kubw'icyo cyo kukira kw'indwara ndabanza najya kwa muganga aho ngaho ntago njya nitiranya ibintu gukira kwemezwa na muganga ntago kwemezwa na zomeni cyo koza wa muntu bavuga ati akagongo ntago ndi kumanuka agakira yamanuka akagerayo kabeze byemezwa ari uko waverifiye mu ijambo rimwe ryoroshye ibyo tubyemeranye nimba waribwa ukaba utakiri kuribwa hari icyo biba bisobanuye aravuga ati zirakize arangije kumwe ngo zirakize tuvuyemo turitahiye ariko mbona ibirenge bikomeje kubyimba n'amaguru akomeje kubyimba ndangije nkora iki ariko nkabona ko nabane buriya byakunda kubyimba cyane naraye nicaye ndangije mama muri kuvugana uko n'ubu naraye nicaye bugacya ariko ntago byabyimbye so then noneho ndavuganire kanje Faisal ndavuganire barambwiye ngo hari ahantu buriya hari mu hantu hatisukirwa mu kuvura ndavuganire kandi impyiko si ikintu cyo gukinisha ubwo amafaranga ndashakishije byaro gupfundikanya ndagiye ku cyumweru nibwo nagiyeyo bagiye muri Rigence bampaye ibizamini ndi bukore ngo nkora icyo bita general check up urumva bapimye ibintu byose bibaho mu mubiri w'umuntu batishyura ndishyuye ibyo muri laboratoire byose ndabitanze ikizame cya radiography cyo ntaha nagitanze ariko nakishyuye kuwa kabiri nagomba kuza kugitanga kuwa mbere nagomba kujya kuza kugitanga ariko ngira akazi kenshi buri ndabungira ku mugoroba ntaragitanga ndavuga nanone kujyayo bwije si byiza reka mpamagare Dawidi tujye kwisengera ndamuhamagara kuwa mbere ndamugani rero ejo niriwe Faisal mvuza yego twizamukira rero agira agatekinike sinzaha gakura iyo mugiye gusenga nari buhanure ntago bashaka kumubwira amakuru menshi ariko waretse kuma amakuru yawe tukagenda tugasenga tukabaza Imana ayo makuru mpa nayiki nuko arangije ubwo ariko tugezeyo namubwiye byibuza ko ejo ndi Faisal ndi kwipimisha n'ibiki ariko umuntu adashaka no kumva details z'ibyo mubwira tugezeyo twibirika ahantu nanone kamwe ukwantuza reka ngo njye nkoresha imvugo ivuga ngo kwantuza kubw'impamvu kwantuza yarira muri ngo kubw'impamvu z'umutekano tujya kwantuza noneho turaje kujya kwantuza uzi ko abantu bemereye yuko ari 2 cyangwa 3 muri saro yabo bazamura isengesho mupfa kutarenga 5 tujya kwantuza ariko kwantuza twariyo nge nawe twenyine turi 2 ntuza ntago twamusanze ubwo abaheburayo nibo bari bwumva iyo mvugo nsigaye mvugira mu ruheburayo noneho twibiritse kwantuza turangije turayihamagara turangije kuyihamagara arambwira ati amafaranga uri gutanga Faisal apfuye ubusa niko yakubwiye kuko Imana yagukirije hano urangije ugerekaho kujya gupimisha ndavuga ngo nagomba gupimisha da aravuga ati ibisubizo byose by'ibintu bagupimye byose bazasanga ari negatifu yavuze negatifu 3 ndabyibuka ati bazasanga ari negatifu ati ndwara ukeka ko urwaye bazasanga nta yikurangwamo rwose naregereye kwa Kanimba bakansangamo proteine mu nkari ndavuga nawe ko ibyo bintu mbwira nibike nago njya nivuza mu bitaro biciriritse kandi ibyo bintu mbwira ko bazipimye zikagaragaramo rezilita ko bazigugasoma ndavuga nizi mu nkari harimo proteine ibyo bintu mbwira nago napfa kubyemera so ndangije mu gitondo ndazinduka kuwa kabiri birageze njya gutanga ikizami cya radiography nyine none bakora ecography y'impyiko ariko donc nkuko bakora ecography y'umudamu none fata ecography y'umudamu kibikoze none bakora ecography y'inyama zo mu nda zose harimo n'impyiko ubwo bivuze ngo iyo ari eco ni video yari radio abari ifoto none rero bari gukora video noneho ya ultrasound nyine y'ibirimo imbere ku mwana bari kureba umwana none hano ubwo barebaga impyiko
icyo gihe rero iyo zangiritse bareba video bagahita babibona ko zifite ikibazo. Nuko nkuko bareba umwana akavuga ngo ntago afite ingingo zose, bati igitsina cyamaze kwiforma, n'uwo ngo none impyiko bazireba kuri video sasa. Ariko ko babikora mu nda bafite bafatira inda yose icyarimwe, ukigeye n'umwijima barawubona, n'ibindi byose biri mu nda byose bakabibona. Ndavuga n'uyu mugabo ibintu ari kuvuga koko, aya maguru yabyimbagatanye wagira ngo ndatwite. Abo koko bazapima baburi kintu mu nkari, baburi kintu mu maraso y'umutsi, bagenda banakibure muri video yose bafashe inyama zose zo mu nda, nese ibirenge bibe biri kwibyimbya se. Bwa ntacyo kamwihorere, buriya azi ko kuturi inshuti, buriya agazi ko ndi ubwoko bubi kuri iyo ngingo. Nanga umuntu mbeshyira mu buhanuzi, nanga umuntu mbwira ngira avuze itavuze, nanga umuntu mbwira ikintu sinkibona, nanga umuntu mbwira ngo ukwezi kurarangira ubonye iki sinkibona, at least basi mbwira ko nzakibona ntukiraho ukwezi, kuko watumye mbyishyiramo cyane. Noneho kwa gatatu njya gufata ibisubizo, ko nanafashe ikibizami, ariko kwa gatatu ari njya gufata ibisubizo. Hari umuntu nabibwiyeho ndamuganiye, maze umuntu w'Imana yambwiye ati nzasanga ibisubizo byose ari negatifu, nta kintu na kimwe ndwaye, n'indwara nkeka ntayo ndwaye. Arangije uwo muntu arambwiye ati ntibakagushuke, abantu b'abahanuzi bajya batanga ibyizere bidahari, ati komeza uvuze. Ndavuga ntago navuze ko ntari buvuze. Ati bajya babeshye. Ndavuga nirego uyu nguyu we ndamufata, ni kandi ntago mufata birenze ejo, ni n'ikimenyi ntago nzongera kugendana nawe kandi akakonyine karahagije kugira ngo ntago uraza umbwira impamvu wavuze ko ibisubizo bizaba negatifu. Iri sufi yuko byose ba negatifu kamwe kakaba positive, wavuze ko byose ari negatifu. Ayo magambo ari clear, ayo magambo arasobanutse, nihazamo positive imwe, nishaka bavuze ngo basanzemo ako bari busangemo kose, akari ko koza uko bari utuzami twishi. Noneho ngeze ku muganga ngaho mu ndebere, ati narinze kwandikisha imiti nyine mu ndemo, ati se ko mbona ibisubizo byose muri laboratoire ari negative. Tavuga ni subwo bisobanuye iki? Ati no, ati mu maraso nta kibazo, ati mu nkari nta kibazo, ati proteine. Ndavuga none subwo ngubwo tutanga ibindi bizama to ibi kuva nta kintu kirimo, ati n'ibindi bizama byose watanga waba uri gutanga amafaranga yo gusa gusa. Ati muganga bikunda urwaye ntago twabura ikintu mu maraso yo mu mutsi no mu nkari ntago twakibura. Rero kuva nta kirimo nyine ubwo nta gihari. Ati reka ndebe raporo ya ecography yawe ya ultrasound. Umva yaravuze ati impyiko zose ni nzima. Reba umwijima, ni hari igihe wasanga ibirenge biri byimba kubera umwijima toya. Tena raporo umwijima uravuga ko ari muzima. Mbese mu ijambo ritoya nta nyama yo mu nda yawe irwaye nima. Zari zirwaye ndimwimbeshya, zari zirwaye. So ariko ubwo icyo nabivugaga ni iki? Dukeneye abo bahanuzi, nimba kubwiye ngo ibisubizo ni negative, uri buko wa muntu ugeze gusengera hari rero mukatiye imyaka ingahe, ukamubwira utarataye rero mukatiye ingahe, yarakatiye. Reba dushaka abahanuzi akubwira uzi ko umuntu wawe akatiye 10, ahubwo ati muri iki cyumweru arataha, nimba ko kari butahe. Urumva si ibintu umuntu yahimba, ni ibintu okay bijya bibonye ko umuntu abakatiye wenda bakajya muri dosiye bakabona numwere akamubwira ati tahire. Ariko urumva si ibintu umuhanuzi yakureba ataza amateka yawe, ataza amagenzi yawe ngabihimbira aho ngaho. Ntago umuntu yabona wagiye kwa muganga watanya ngo yiyavantre kubwira ngo ibisubizo byose biza negative, none se wagiye utababara. Abo abantu nibo Imana nibo dukeneye. So nibyo ruri kubaza rero ngo uburwayi amakuru yabo nkabwira biragutwara aminota ubese nabure guhita mubwira ngo ndi muzima gutyo gusa. Abantu bari kwanga ariko mutabazi baratubeshye ngararwaye we. Gukigese naye kubona ko misobanura buriya waje ubwira abantu kurwaye, nubwo wenda abantu nababonye nta muntu numwe wigeze anyeganyega ngakande kuri momosha, narabonye ariko ntacyo bitwaye, Imana yarahabaye. None se mbabeshye we hari igihe tubana n'abantu bakatubeshya ngo baradukunda. Nge kandi ngira urukundo rw'abantu iyo rurangirira muri turagukunda nkunda kubabwira muzajya gukunda inka Nyabugogo ntacyo zo zizababaza.
ariko urukundo rw'umuntu rwarasha MC kakakwihorera ese ubu mwari kuzana ngiye kuri dialyse rata barokore ndabyibutse turi inshuti iyo njya kuri dialyse mwari kuyakusanya mukunda abapfu n'abantu basatiriye gupfa eko cyangwa Dawidi nasengera umudamu wa Theo bakasanga ari negatifu nibwo muzemera ko afite amavuta ariko hari aho nanjye ntago njya kugurisha sambu nkazane toro aya dialyse ntabwo mvuze ko Imana itabikora ariko buriya abantu twemera ari uko barashe nyine twemezwa n'imigeri nka moto ubwo simvuze ngo izajya zo ntizari zirwaye ahubwo nyine hari ukuntu abantu iyo hari ukuntu Yesu yakijije umwana wa Yayiro yazuye umwana wa Yayiro bato yapfuye saa 3 za saa 5 yaragishyushye noneho bigeze kwa Lazaro aravuga ati reka mbe nitsimbye mureke iminsi abanza bore ataranuka narababonye cyagiye kwa Yayiro ntavuze ko yaragishyushye rero ibintu ko wenda yarasinze tugeze mu gihe nyine kwizera yuko wazuye umuntu ugishyushye tutabikurura fresh ubwo nawe natubwira amagenzi ye atubwira nyine abantu yasengeye yari yananutse naho abantu bari bagishyushye abantu kwizera kw'iyi minsi biragoranye ariko si uko ariko bikwiye ubwo nyine abantu baraguye mu byo kwizera babaye nk'inkuge zitobotse ku byo kwizera ariko nuko nyine mba ndi kuvuga realite tubayemo wari uri kumbaza ngo ibyo kurwara bimeze bite naye maguru ndi kubona bigenda bisobanuka kubera ko naraye nicaye gutya ndaranicaye mu ntebe gutya bugacya iyo naraye nicaye mu ntebe gutya bugacya amaguru yabyimbaga kamera nk'ay'abadamu batwite byatararika akabyimba byatara naraye nicaye burinda bucya nigira kwiryamira ubwo ndi kuverifya ko byabaye ruzungu ejo hari ukuntu twagiye kwa ntuza Imana iravuga iti ndabivivuye n'icyo cy'amaguru rega ari igihe ibintu tuba tunakeye akari indwara harimo ibintu byanshwekura hano ntago badukunze hano hanze neza ubona tuvuga gutyo ukagira ngo baradukunze harimo akandi kantu harimo ibintu kandi urabona abantu bose baguze imbaraga nariyemeje kubavuga kandi nawe buriya nabo ni abagome bari abantu bagura imbaraga udasenga yagusobanya amaguru kuvuga ko ushobora kubavuga bahita barakara nsigaye mfite urutonde noneho rw'abazigura shaho noneho nayo nzi ko abazigura ari abantu bafite ibifaranga n'abantu batabona ayo kwishyura randi rodi basigaye bajya kuzigura sha hari igoma sha hari igoma ziri kugurwa ku rwego rukomeye cyane ariko ibyo byose ndabivuga uyu munsi ntabwo naziye mu kirere cyo kubavuga amazina reka mbe mbiretse nubundi Apotre ngaho twakire rero umushyitsi tumaze iminota 30 tutaramwakira ahubwo mwakire wa mungane ariko niwe wambajije by'uburwayi yitabimbaza ko nari nkubajije ugahita ujya gutanga ubuhamya ntabwo yitabimbaza ntabwo nayi kubivuga ariko ni umuntu w'Imana uyu mugabo turi kumwe bamwita Dawidi ni umuntu w'Imana ni umuntu w'Imana kandi ngewe inshuro mubonye hanurira abantu atavuganye nabo nagiye mbona ibintu byose ababwiye bavuga ngo yego ngo nabyo nibyo muntu w'Imana ngo nibyo nabyo nibyo okay ariko kandi twari twicaye muri UTC ku mugoroba hejuru ya Kadiraka cyacyo ntabwo nari nzi ko Kadiraka yagarutse turi gusengera mu iduka buryo umuntu usengera mu iduka Kadiraka umuntu twasengera ku mugoroba hejuru ya Kadiraka ntabwo nzi ko Kadiraka yagarutse muri UTC nanjye ntabyo narinzi ni wowe mbyumva ubwo rero iri hasi gutya noneho twari turi kuri nivo yo hejuru yayo biba bisanzwe bihari babizi nuko ubwo rero hari umuntu twagiye kureba mu iduka ryaho Imana iramanuka kandi njye nkunda umuhanuzi uvugana n'umuntu bahuye bwa mbere bibwirana amazina ninjye kanaka okay icara dusenge yavuga ibintu byose amubwiye akavuga ati nibyo nabyo nibuka cyagiye tujyandi kwa ntuza urayibutse kwa ntuza Gorigota ariko kwa ntuza ukasi Gorigota ujya kwa ntuza kwa ntuza nukagera kwa ntuza kwa ntuza nibuka wa mama wabwiye uti aho uvuka mu ngoro hano perezida wacu avuka nihe
urenze muhango ujye hirya mu ruhango arambwira ati wowe uvuka mu ruhango kandi mu ruhango hari ibi n'ibi burya rero kuko u Rwanda rufite uturere 30 nimba mbonye ko umuntu yaje adusanga imvura iguye abantu bariruka bose twe turagumira tunyagira kwa nuza rero twari duhagaze hanze nako twagiye mu nzu noneho abo bantu babonye twe duhari batireka natwe tubegere twumve kwa nuze uko byagenze noneho uyu muntu uje agusanga ahantu uhagaze nibwo umubonye bwa mbere ritagira irya kabiri agusanze kwa ntuza n'izina rye kugira ngo urimenye nuko warimubaza cyangwa Imana ikari kubwira ukabasha kuvuga ngo ndabona ukomoka mu ruhango nge mba ntegereje ariko buriya ngenda umuverifiyeri mubi cyane mba ntegereje mba ni mu mavuta ya ntuza ya Toma ni mavuta avuga ngo kavuze kari mu ruhango agira ibyago nsanga ari Muhanga kuko ruhango na Muhanga ni ibintu bitandukanye kandi se undi muntu bahatisha bugita ubuhanuzi byoroshye yo kubaza umuntu uti ukomoka he aho ati wowe ukomoka mu ruhango kandi aho hantu mu ruhango ndikwabona iki kibazo so rero ibyo byatumye mvuga nko nzamuzana sure vode nawe akureberemo vo kandi wasanga nawe byagucanze kuri kamera mamwigiza kandi nakubwiye ngo nkeneye amafaranga natavana hano ahubwo ngo ejo nyabone ubwo sinzi icyo ntago turabyumva kimwe Apotre reka tumwakire nanjye niwe navuga ndagwanura ari uko nanjye unyandikiye hari agatitire bandikaho kandi nyoye ngo wamuhanuza uhanura bikarara bisohoye ariko nyine abantu b'Imana baracyariho kandi ngiye mbonye umuntu w'Imana ndaza nkamwereka abanyarwanda nkisubirira muri gahunda zanjye nawe agahesha umugisha abamubonyemo Imana kuko nuko bimeze reka muhe abanza twibwire hano ubwo rega yatwibwiye ibintu by'ibimwibarize nawe urajya unyunganira niwe muziranye cyane biba ngombwa ningira ibyo yibagirwa ndamwibutse reka twakire umukozi w'Imana rero abantu babanza bagirwa umugisha wo kumenya umuntu tugiye kuganira umuntu watumye uyu munsi Apotre azana ibitabo mu kiganiro bwa mbere mu mateka 2026 atangira igitabo suzi ko umuntu yafite amavuta mutwaza ibitabo nzi gutereta amavuta nawe kubonanya amavuta ndagutwaza ntago babyita gutereta amavuta babyita kwikonekta naje kumenya ko gutwaza umuntu ibitabo n'ubundi uba wikonekse nanjye nari konekse rero okay wiyegereza mikrofone yego amazina ni Nkurunziza Pascal yego nitwa Nkurunziza Pascal yego mvuka Gisenyi nsengera kuri ADPR ku Muhima niho ndiri gaburo ryera nzwe ku mazina yitwa Dawidi Furayimana Dogiteri Mose Daniel Ifarashi w'Iteka Amariba bose ayo mazina ni ikivugo reka nigize intebe nicare neza kugira ngo mbashe kugira kuyumva neza amazina ziko amazina se Dawidi Farashi y'Imana Amariba Mose yamaye reba Furayimana Dogiteri Mose Daniel Ifarashi w'Iteka Amariba ariko wenda mbere yuko twinjira no kuri ayo mazina abantu bo mu majyaruguru umenya bakunda kugira impano za zindi zanyazo kuko abantu benshi ba Rubavu Musanze usibye n'impano n'amafaranga turayagira byose babirimo imana bitese n'amafaranga neze mu akarere ka Musanze niko kashobora kuba gafite ubutunzi bwinshi butazwi n'abantu ariko buhari yego icyo cyo ni ukuri nanjye ndacyemera abantu b'Musanze nubwo ushaka kumubona gutya mukamurebera inyuma ariko iyo akoze mu ikote biragucanga ndi umukozi w'Imana ndi umunyamasengesho w'umuhamagaro umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Yesu umuvuga uko ari nibyo ngibyo ntekereza reka duhere ku nkomoko y'ayo mazina
sinabasha kuyasubiramo ariko inkomoko yayo nayaye ko ari menshi. Ushaka kuba wize amashuri make ko utari kubifata neza kandi amazina y'abana bawe wayamenya. Oya cyane ariko biransaba umwanya kugira ngo ubanze uyansobanurire. Nta kibazo icyo urayumbaza ndagusubiza. Y'Imana Dr. Duheraho waje kuba muganga ute? Byaturutse ku muntu nasengeye wo muri Amerika. N'ubu ngubu yasohoye ikiganiro avuga ko ibyo namusengeraga yararwaye kanseri, diyalize, impyiko, izo ndwara 3 yarazirwaye n'umutima. Ubu n'ikiganiro yaragisohoye kiri kuri YouTube, yagikoreye no muri Amerika. Arimo atanga ubuhamya. Kuwa musengezo yarakinyoreje ndagifite. Kuwa musengezo ndwara zigakira. Naramusengeye maze kumusengera ariko Imana yari kuri diyalize urabyumva, arwaye kanseri. Umuntu wese uzagerageza kura azanyandikire nkimwoherereze, umwereke icyo kiganiro nkimwoherereze. Noneho nyiracyo nta nubwo nyiracyo aba mu Rwanda, aba muri Amerika. Wamusengera ari hano mu Rwanda cyangwa yari ari hanze? Ngewe namusengeraga kuri phone, aba muri Amerika. Yakuye ikiganiro cya nomero yanjye kuri Zaburi nshya, arampamagara arambwira ati nakubonye usenga nashaka kuza nsengera. Ndamusengera bigeraho azanye nafasha na groupe agata amafaranga y'imfubyi n'abapfakazi muri groupe. Hari n'umugabo yubakiye inzu utuye Nyabyondo, biturutse kuri ngewe muhuza n'umuntu aramusengera, arangije amuvugurura inzu ye yaramunaniye arayubaka neza. Rero aho niho ku izina rya Dr. Imana nabaga mu ishyamba icyo gihe. Wanamusengeye ba mu ishyamba? Icyo gihe nari maze nk'amezi arebwo nkiva mu ishyamba, ariko urumva nari nkirimo abantu bataramenya ko narivuyemo. Arangije arampamagara, Imana irambwira ngo nkugize Dr. uzajya uvura, kandi yari mbwiye ati nagukuye Gisenyi kugira ngo ube umurobyi w'abantu. Ndashaka uzajya uroba imitima y'abantu. Iyo ngiyo irambwira ngo gucuruza byashira, wahinga isuka ukarumbya. Irambwira ngo nkuhaye impano yo guhanura, uzajya uroba imitima y'abantu. Irabinseze, irambwira ngo nkugize Dr. Rero ndabwira ngo mpa ikimenyetso cy'uko Dr. yahuye n'umuntu afite ibintu by'uko agomba kuzabaho, amukiza ubwoba bw'indwara arwaye, agasurana ibyishimo, agasurana gukomera, uwo muntu akongera agasura mu buzima busanzwe. Irambwira mpera kuri uwo mubyeyi ndamusengera. Icyo gihe yaryamaga ku gitanda baramusaseye n'ikintu cy'igishashi ku gitanda, kuko urumva umubiri we wazagaho n'ibisebe byinshi cyane, ari ibisebe kugira urwego kubisuka bajyaga bashyiraho n'ishashi. Baramuhaye n'akagare, ubu Imana yamuhagurije no mu kagare, ntakigera no mu igare. Ntagenda no mu igare. Tumusengera turi abantu. Yampamagaye, Imana iza kumubwira ngo igitumye nkukiza izi ndwara zose. Urumva ari gukora ibiganiro, agiye azakora ikiganiro cy'impyiko, avuga uko impyiko zakize, diyalize, kuntu yakize kanseri, buri ndwara zayikorera ikiganiro kugira ngo abantu babisobanukirwe neza yo kubihuza. Yego. Biza kurangira rero uyu munsi wa none afite amashimwe. Nabonye Imana ikorana nawe, iramubwira ngo igitumye nkukijije ngo nuko wahaye umuntu wari umushumba w'umwana wanjye umumpera inzu, uramucumbikira. Kubera ko wamucumbikiye ukamuha inzu cyangwa se ukamwishyura inzu, ukamusonera, ukamushyira mu nzu, niyo mpamvu ukoze ino ndwara zose. Yego. Yari umupasiteri, kumwe dukora umuhamagaro wacu ukaremerera abantu, kuko iyo wahamagawe umuhamagaro waremerera abatarahamagawe. Umuntu utarahamagaye akaba yanezezwa nuko ukorera Imana, ariko bakagusohora mu nzu kandi afite ibyagutumye uba mu nzu, ukambara ubusa kandi afite ibyatuma wambara, ariko kuko umuhamagaro wawe umuremerera unamubangamira, nta yerekwa afite byo kugira ngo akwishyurire inzu
cyangwa se ngo akubakire n'ikibanza waba ugifite bikanga. Biza kurangira rero Imana inyuranyije amaboko iramubwira ngo ndo Uwiteka kuba ko wacumbikiye abantu banjye ukafatira myaka yose uramuntu ukamuhiye inzu mise nkukizize indwara zose. Imana ijya yita ku mirimo. Imana ni mpanguhe yutagize icyo ukora nawe nta kintu yagukorera. Hari ijambo abantu bavuga ngo Imana ngo yagaranga ku bitugu by'abapfapfa ngo ikakiza ngo ugomba gukiza. Ntabwo Imana numufata ntabwo ari umunyantege nkeya ku rwego rw'uko yajya guhagarara ku munyantege nkeya. Rya ni ijambo murashobora kugenderaho ariko bikazarangira aritokoje abantu ariko we igitokorwa ntikive mu jisho ryewe. Ntabwo Imana igifata ihagarara ku bitugu by'umunyantege nkeya, ntabwo byakunda kuko ahantu hose naho yahagarara ishaka. Niho rero nakwiye iryo zina rya dogiteri. Rero ifura y'Imana navuye mu rugo iwacu barantemye bantema nta kibi nakoze ari karande zo mu muryango w'iwacu. Karande yongoza papa na mama barataha bavuye kunywa inzoga barabagaturika. Barataha basanga naryamye. Twadufite inka nyinshi n'ihene n'intama. Uwo munsi papa ku munsi washize bari yagiye kunywa ahantu muramubwira ati nkuhaye ingurube. Musaza azayikururana. Tizo umuntu yangabira itungo nkarisiga. Ageze mu rugo navuga ati se ninjye wari mukuru mu rugo abandi badahari. Njya rusigaye mu rugo. Navuga se kw'ingurube zitabana n'inka. None ubwo kandi aho ingurube iciye kw'inka itaharisha bizagenda gute? Papa ati urugo n'urwanjye ariko so urwawe. Ndatuza. Mu gitondo papa wanjye anywa inzoga kuva ku itariki ya mbere kugeza n'itariki ya mbere igeze aba mu kabari n'umugore we. Batarata. Mu gitondo saa 2 abatangiye kuva mu rugo amaze kwiborosa bagakenyera kaya ku kabari. Jamaye. Arya amafaranga kuva ku itariki ya mbere n'itariki ya mbere karangira mu kabari na n'uyu munsi. Aho umugore wahirimye nawe amuhirimaho. Baratahana. Abantu ko numva cyo kora. Biza kurangira rero ku munsi wa kabiri inkanda zirekura nzishyira ku kigombe twa dufite ku rugo na za ntama n'ihene byose habaga abana baba mu rugo babiragira intama n'ihene nanjye nkita ku nka. Ubwo sinzi ukuntu arekuye yangurube nyishyira aho ngaho iratambagira gutya mu nka mbonegeye konera umuturanyi hano ku muntu twagabanaga ku rubibi. Nari nzi ko ingurube zigira amagufa bakubita nkuko kubita inkigiye kona. Ndihanukira ndakubita ngiye gora mbone hisiku ryamasira kururuka irahirimanga hari nka saa 12 z'umugoroba. Ndayishaka ndayibura mbonerenze nkefi yonge. Punda bate nde nacyanga ndagishaka ikinda cy'ifefiriya nta nka yabaye mu ngurube. Umuntu wamenyeye gukama inka kumva rero ahantu hahagaze inka ngo hari n'ingurube bari ibintu bitandukanye. Ndangije twadufite akana k'agakobwa ari nawe twabyaye mu rugo iwacu abari kundebera mu ntanzi z'urugo arambona ariko ntiyampamagara. Arangiye yanze kumpamagara mbona ko nta muntu wambonye ndavuga ati papa numva ataha yasinze narabimenya ubwo wenda niva nimara kubyuka yirirongere garuke mu rugo kuko ingurube za kera zaricyuraga. Yaragenda gukonera nk'ijoro ikongera kagaruka wanayisha umuntu kongera kagaruka ugasanga aryamye mu rugo. Ndangije nturi nka saa 2 ndazishyira mu kwibuga maze gushyira kwibuga nicara aho ngaho turateka turarya nawe gashiki kanje turiryamira. Papa tanka saa 7 z'ijoro. Wa mwana ntiyaye gasinzira papa tarazana mama. Ni nawe wabakinguriraga. Nanjye bukwako n'umutirinirwagamo ndi gukora akazi ko mu rugo biza kurangira aho naryamaga sinakangukaga. Ndaryama. Umwana ababyeyi baje arababwira ati pa atizi ko yangurube runaka yayishe. Ati tiyangurube yayishe ati ntayihari. Papa arabyoka ari mu kinya. Ajya kuraba mu kiraro ahantu yashyize akararo izajyibamo asanga ntayirimo. Ntabyo kuza kumbaza ngo byagenze gute. Yaraje abwira umugore we barabyuka mu twa dufite ikintu cyitwa urusyo. Abantu urusyo ndakeka ko baruzi rwa Kinyarwanda basya amasaka. Twa dufite urusyo karitsiye yose niho yazaga gusika imbetezi ingano amasaka
runini cyane rwapimaga nka 50 rwarwa rushyigikiye ku mabuye rutavaho ku buryo ibuye rimwe ryapashwe rigahengama. Ubwo batsiye ko abantu 3 bazaza bakongera bakaruhengagura bagashyiramo ya mabuye kugira ngo ruhagarare neza. Papa nari ndyamye nkaho hirya baraza bafata ikiziriko bambohera amaboko inyuma barayahambira neza bafata amaguru barayazirika neza barangije bamaze kuyaboha noneho bahita barwana na rwa rusyo kugira ngo ntaza kubagarukana. Umuntu uva umwana wahari abazi ikintu cyitwa inkoni abazi ikintu cyitwa inkoni ku rwego rukomana n'umurenge yawe ukubita. Ndangije bafata rwa rusyo bararwana narwo babarunyegetsa hano ku kibuno rusikamira ku kibuno. Bahita bagenda no twadufite inzu ya kinyarwanda iba hanze iba icyo bitaga idari rya kirubo mu Kigali ryabaye ngo byabaye parafu. Ariko kera twadizaga idari ry'urubingo cyangwa ry'urusika ryo ryabaga mu nzu umusirimu yashyiragamwe amabati cyangwa imbaho zisanzwe. Ngiye kubona baraza bakiraho urwo rusyo baragenda bazana inkoni barakubita barananirwa. Sinzo nageze ku mwuka wa nyuma ndana maze kwana umuturanyi aranyumva twaduturanye agira ngo ni mama na papa bari kurwana asanga ninjye asanze ari njye arababwira ngo nimumwiyicire ngo nundi muzamubazwa. Arongera arigendera kuko arazi ko intambara barwanye nta muntu ushobora kuyikiza. Arongera arigendera arangije kugenda barankubita bamaze kumva amaboko ananiwe bajya kunubundi bajya kuri rya dari bakuyemo za nkoni bazana umuhoro. Amaze kuzana umuhoro baraza baratema bakubita nk'umuhoro gutya papa bari hanukira baratema gutya bamaze gutema umuhoro bawundazamo. Urumva umuhoro winjiye mu mugongo wanjye gutya barangije bawuhezamo uburyo imitsi yabuze ukuntu isohora amaraso ngo ameneke hanze. Noneho umuhoro ndaraho no rwa rusyo banamboshye bamaze kumboha mu gitondo Imana izindura umuntu kare kuko twadutuye munsi y'urusengero rwa ADPR ariko ADPR beje vakera babitaga abapentekote abapene niko babitaga abapentekote iriya mu rugo. Haza umuntu mu gitondo kare aje kumbwa ngo tujye muri niba tukone yajya mubyukira muri niba ya ADPR nkirakana ariko yari umuntu mukuru nyine agira yakuba barambonye impano yo kuririmba no guhimbarisha akajyaza kumbyutsa mu gitondo saa 10 ngo tujyane. Asoni surugi niho yasanze ndi muri iyo migozi. Arangije rero amaze kuza muri iyo migozi akubitwa n'inkuba arangije uko abigenza. Papa yarazi ko agira amahane mama azi ko agira amahane aburi ikintu akora. Arangije aragenda we ahita yirukanka ajya kubwira mwene nyina wa papa. Aragenda amubwira ko yaratuye hafi aho ngaho aragenda amubwira umwira asanze mu rugo baraza bankuramo wa muhoro. Ankuyemo wa muhoro urumva amaraso nibwo yaje kuva nyuma kuko urumva yayipfundikiye mwe imbere umuhoro wahezemo imitsi yose yagiye ifata mu mpande z'umuhoro yaratemye umuhoro winjiramo ariko imitsi ntihabona uko isohora amaraso bakiukuramo nibwo amaraso yahise anyara hejuru. Turangije papa nta kintu yagombaga kuvuga cyekora yabari wenda nko kuri ingoma baba baramufunze. Ariko ko icyo gihe wenda bitari byamera neza cyane nabaye muri ubwo buzima kandi subinyuma ho gatoya bantemye icyo gihe maze iminsi imanutse mu giti kano kaguru kanjye k'uburyo igiti impanuka mu giti kumwe abantu bajya gusenya inkwi mu cyaro kuri igiti wagira mu bushorishoro ukonyuka ukakimanuka wiruka ugira nka gutya usubira hasi kuko uzi ko nta masubyo ariho. None bayiho ko hasi hari igiti gisongoye gisubira hejuru nibwo namanutse nkubita mwitako mu hano gutya itako rye kubitamo igiti gingukamo hano hejuru. Icyo gihe bantemye n'ubundi ngendera mu ngenda ncumbagira kubera nabwo hano mfitemo umwobo munini cyane kuko nibuka ko icyo gihe bamvuzaga umuhokoro umuturanyi nawe ari wazaga kunkira nk'umuhokoro n'akanini ka presterine nkakankiramo ncuramye kugira ngo bitaza guhita bisohokamo. Bantemye icyo gikomere nacyo nyifite mu kuguru. Rangije umuntu araza nabwo bamvuza bafata ibiti bya kinyarwanda abantu bakankiramo bakabati ni umwana wo kwa runaka nta kintu twavuga kandi icyo gihe papa wanjye yari nyomba kumi. Ubwo yari umuntu ukome mbega nta muntu wapfa kumuvuga. Yari nyomba kumi yari umuyobozi n'ubu aracyari nyomba kumi.
yari nyomba kumi. Ubwo ni chef w'umudugudu. Urumva oya hari ni nka byandi by'Ikigali babita. Ubwo no wisibo se? Ni nkuko bavuga ngo no wisibo. Urumva ariko ubu nyine icyo gihe yitwaga nyomba kumi n'ubu racyari nyomba kumi kuko mudugudu yadahari. Ni wahamagara mudugudu amubwira ati iyo nama mwe muyobora simpari. Muri icyo gihe umuntu abona ko nzapfira mu rugo araza anyibari nijoro mu masaa 7 arampeka mu mugongo maze nk'icyumweru kimwe aranyibanjyana mu kandi karere. Tugeze hano dutega imodoka, tugeze aho tutega imodoka tugira naho dusiga aho yansize niho nasanze umuntu witwaga Kirina. Turaharuhukira mubwira ubuzima bwanjye aramfata arandera amaze kundera aramvuza nakize ibyo byose mba mu gasozi ntabi wacu. Aho ni wakuye izina imfura y'Imana? Ya fura y'Imana Imana yarinyise maze kuza maze gukira ibyo bikomere. Irambira ngo nagucishije kuko uri imfura yanjye nta kintu nagombaga gusimbuza. Irambira ngo nkwise fura yanjye uzantoneho nanjye nzagutonesha. Urakoze cyane wenda hari igihe uzaduha ubuhamya noneho bwuzuye ndikumva ubuhamya bwawe burimo n'amateka akomeye cyane. Yego noneho rero ahubwo muri ayo mazina yose watubwiye ubundi izina wowe ukunda gukoresha ni iri? Ni Dawidi. Kubera iki Dawidi? Nuko Dawidi bundi Dawidi ntajyava bundi Dawidi ni izina ry'umuntu bamwishyamba cyangwa se wagiranye ubushuti n'ishyamba. Ni izina umuntu agira utabasha kwita undi muntu wese wabona. Ni izina rero rifite ibihamya kuko na Dawidi dusoma muri Bibiliya yasutsweho amavuta bwa mbere ahita asubira mu ishyamba. Asubiye mu ishyamba rero kiza kugira ikindi gihe arongera agaruka noneho aje gusukwa amavuta mugira umwami. N'ubu munsi wa none ubu mutabaza ashobora kuba yicaye ariko ari mu ishyamba. Nubwo ataba yitwa Dawidi ariko ari mu ishyamba. Urumva nayo dashobora gukoresha ikigana ariko ari mu ishyamba nanjye ndi mu ishyamba. Noneho ishyamba rero ishyamba yuri mu ishyamba ikiza cyo kuba mu ishyamba umenya imiti yose ibaho. Umuntu wese wabaye mu ishyamba ashatse no kwivuza kwa muganga yabireka kuko abazi umuti uvura inzoka abazi ibyo wiboroshesha mu ishyamba kuko ntiwabona korogate wayikura he. Ujya ufata umwenya ukiborosa ukafata akatsi kavura inkorora ukagahekenya warangiza kavuga ngo ngiye kunywa amazi yo mu musozi arankiza ibicurane kandi akagukiza. Nose ishyamba cyari ishyamba kwako ntaragira inzu ntaragira imodoka ishyamba n'ubu nejo nakuzigara mvuga ko Imana inkwe mu ishyamba ariko mpamvu ravuga ko inkwe mu ishyamba cyasohotse ejo ariko nagikoze mu minsi yashize. Imana yari impaye amafaranga yo kuba nishyuye nk'amezi nk'abiri. Urumva rero mbona ibyo bintu Imana irabinyusa mvuga ko nagoye amafaranga yawe mvuga ngo ninkwa amafaranga uzanshima ko nagoye amafaranga ukaba baracecekanye mbikora ejo bundi ko Imana yampaye amafaranga ko inkuye mu ishyamba ko ndinze kunteza abo dusengana ariko nayo nageze no mu ishyamba natangiye gufata n'ingangi natangiye kuya mu musozi ariko Imana ntiyabyemera. Profe wenda reka tunahera aho ngaho wenda tutarinjira mu byo Apotre yavuze ko nge numvisha ari ibintu bikomeye cyane kuki abantu benshi b'abahanuzi bakunda kugira utwo tuntu uko n'umuntu arahanura birasohora ariko ugasanga wakurikirana ubuzima bwe ugasanga guhinduka ni ikibazo. Nk'ubwo urumva ushobora guhanura ibintu bigasohoka ariko uracyari mu ishyamba kubera iki? Twebwe dutungwa n'inyungu zavuye mu byo twahanuye. Burya ibintu bitaranahanura buryo ushobora no gusonza ibyo wahanuye bitarasohora kuko nta muhinzi usarura umurima ibyo yahinzemo bitarera. Icyo ni ikintu abantu kimwe batazi. Ni ukuvuga ngo usibye umuhanuzi w'ikibuno cyangwa umuhanuzi w'umwana cyangwa umuhanuzi wa ruhaya niwe ushobora kuba yumva ko Imana ye yahinduka manguhe igahinduka manguhe ariko Imana ntago tuyiguriza. Yego. Ahubwo tuyikorera kugira ngo twebwe itugirire neza. Icyo warumvaje kumbaza ngo mbese kuki umuntu ashobora kuba hanura ariko akaba ari we ndushyi mu bahanurira
agahora ateze amaboko kandi ibyahanura ari ibintu by'ukuri bisohora. Imana rero ntabwo izahora ko ngewe ntabwo izamura kuko naburiye inzu mu isi kandi nagakwiye kuba nyifite. Izahora bagakwiye kumpa inzu kandi ivuye mu nyungu z'ibyo nabahaye, ntibasunywe ngo baze bavuge ngo ariko uyu muntu ko duhora tuzamuka mu nzego no mu ntera we tukamusiga hasi kandi isikari ya mbere twazamukiyeho ari wayidushyiriyeho. None se ikindi kibazo urumva hari abahanuzi baba bameze gutya bakiri mu ishyamba, ariko ugasanga hari na ba bandi bahageze ku rwego rwo hejuru, bafite amamodoka meza, bafite amazu meza, uyu munsi ugasanga ni nabo dushaka ko baduhanurira. Ubona byo biterwa n'iki? Ntago babeta abashumba, babeta ba dadi. Abakristo babo abantu babeta ba dadi, utamvugira dadi nabi. Noneho niyo umusengeye dadi yaramubwiye ati uramenye yumenyereye amavuta aragukorera. Nimba amavuta yanjye warayamenyereye agahita kubuza ibiganza bya Mutabazi, akakubuza isengesho rya Mutabazi, akakubwira ngo imbamo niyo yonyine izasohoza ibyawe. Nuramuka ugiye kwa Ivode ntuzagaruke mu nzu yanjye, ntuzagaruke mu nama, ntuzamenye ko ndi umushumba wawe. Ntazumva uvuga ngo nsengera kwa runaka, nzahita nkuhagarika. Bivuze ngo abashumba benshi b'indamumbi biyubatseho abantu babo. Niyo bagutumiye babanza kugucisha mu kumba bakakubwira indyo abakristo bakunda, kugira ngo utaza kuba umubirizi, bamenyeye kunywa yawurute, bamenyeye kurya mayoneze. Nuramuka ubabwiye imyumbati rero basigaye barezwa nk'abana nk'inkoko za koyoriro, ntago bizakunda. Icyo gihe umushumba azakubwira ngo nimba ibyo nkubwira udashoboye kubivuga, icara nk'umukristo waje gusenga, hari umusatsi uri mu nzira uri kuva ikibungo araza asature mu kanya. Ugasanga rero nge ntarukira Imana amahirwe gusatura. Nge ndi mu gihe cyo kubwira abantu ko bagomba kuva mu byaha kandi ko mutazava mu byaha atazabona umwami Imana. Urumva? Noneho undi ugasanga arakubwira ngo undi agatema igiti akicayemo agahita guhana akabwira ngo Imana ivuganye na Mutabazi ko Imana yibutse imirimo yawe yose wakoze, none Mutabazi ati ijwi rirambwiye ngo nkubwire ngo ntuzongere kugira na kintu na kimwe ukorera Ivode na Dawidi, kuko iby'Imana wayikoreye yarabibonye. Ntuzongere kugira umuntu wubakira inzu, ntuzongere guha umuntu ituro, ntuzongere guha umuntu gufasha imfubyi, ntuzabyongere. Imana yumvishe gusenga kwa n'imirimo ya byose arabyumvishije. Ibyo babyita gutema igiti ukicayemo. Noneho Mutabazi kuko urumva hari umuntu yagiye akubwira ariko nkumva namubaza. Urumva yajyaga kwivuza ntambwire ko ngo muherekeze, kandi ye twajya gusenga agashaka ko tujyana, ariko yajya kwivuza ntambwire ngo tujyane, nimenye n'ime turi gusengera, akajya aza kundeba avuye kwa muganga, nimba bamubwiye ngo uzapfa ku wa kane, bateganye kwa Dawidi ndeye koko nawe nzapfa ku wa kane koko. Kwa byemeza. Urumva? Noneho nanjye nkagenda nk'umuhanuzi. Icyambere wihangane uyu munsi, ubihangane nimba ugira abantu bakugoboka, ubihangane bakugoboke, kuko muri ibyo bintu byose wavuze nta turo nari nabona. Ihangane rero kuvuga Imana gutyo gusa, ntabwo ugomba kuza imbere y'umuhanuzi imbokoboko. Urumva? Kandi ufite ibihamya. Nimba Mutabazi umunsi yarabonye aho kwivuza kwa adafite aho guha umuhanuzi, hagira umuntu kugoboka kwiyicana. Kuko n'ubundi nuza gupfa bari kugura indabo zihenze, yuza gupfa bari kugura amasanduku ahenze, bari gushyira isasi mu mamodoka yabo, bamwe bagatega n'indege. Ariko nimba Imana ihagaritse izo ndege, igahagarika izo ndabo z'imfabusa n'izo serekeye z'imfabusa, habura ngo kuva mu ituro baho umuntu w'Imana. Tewa do bene vayasika. Ntabwo iryo turo ryagira ute ryabura, ugira umuntu kugoboka. Ndabizi ko Imana ifite abantu bake Imana yakwemeje, hagira umuntu unkandage nzaba ati naje hano nabonye umuntu wagobotse Mutabazi. Burya umuntu ugukura mu kibazo aba ari inshuti nyayo. Umuntu ugufasha gushima Imana, akavuga ngo nanjye burya wajya gumbwira ko urwaye nkasengera hafi na kure, none nimba Imana icyo wari urwaye yaraguze negative, tugomba gushimira Imana. Amina. Amen. None se Prophet, reka noneho rero
ndifuza kuzagutumira ukaduha ubuhamya neza. Ahubwo reka twinjiye mu kirere cy'ubuhanuzi noneho biriya Mutabazi arimo kuvuga n'ibyo ngibyo nawe wagiye umuhanurira. Ubundi ubuhanuzi bwawe ego ikibazo nabwiye umuganga Faisal nise nta nakanini na kamwe mumpa kuneze turaguye ibinini dushingiye ku cyurwaye ni basi nta nakabekada ni basi nise ntago munyandikira regime ati genda ubiri njya byose none turakwandikira regime wowe nyine ry'ibiryo byiza bitaguteza ibibazo ariko ntago ari twe tubikwandikira twabikwandikira dushingiye ku cyo twagupimye. Nibuka ko yigeze kumanura turi kwanuza cyagiye urambwira uti twadufiriti na ya benzi umaze iminsi uri kwanga kurya wirire warabyibagiwe arambwira ati jya wirira ati ntacyo bizagutwara Imana ikura abantu ku biryo none nawe mbabwiye ni mushyire kuri regime bati irya byose ubwo mpita nibuka umbwira uti jya wirira nta Mana ikura umukiranutsi ku biryo. Imana izi ko tubona twavunitse kandi ntago tubirya kuko tutabikoreye tutabisengeye kuko habaho igihe cyo kuburana nabyo n'igihe cyo kujya gushakirana nabyo habaho igihe cyo kwambara ubuzaka n'igihe cyo kwambara urumva. Niyo mpamvu rero Imana ntiyakora ikosa yo gukura mu butayu ngo nubona imiceri yinjiye mayoneze zinjiye amata y'ifu yinjiye ngo igusubize kuri mukaru utabigizemo uruhare. Nta kimana ipfa n'ibiryo. Urumva haba amasengesho yo kwiyiriza umuntu ahanuriramo hakaba no kuba utasenze ukarya wamara kurya ukagira iyereko. Mperutse kujya kubwiriza mu cyariyo hirya uciye wahandangira uciye Nyamata ugakomeza umuhanda wa no nje mpita mbyarika irindi zina rijya kuba nk'iryo twabyigaga muri primaire ni izina rizwi mu gitabo cyo muri primaire ko sindi kuryibuka uciye ari Nyamata ugakomeza nk'amasabiri. Ngezeyo ndababwira ni 2019 nibwo nabonye ibiryo ni none ibi bintu by'amamodoka dutwara n'ibiki tugira gute 2025 doitera nkuye ku biryo reba ko nabiriye 2019 ku 2025 imyaka 5 cyangwa 6 utarabihaga batamureba ariko usibye ya modoka utazamura ishyorongi ya modoka utajyana icyangugu ukavuga ngo byibuze nshobora kugera igahera ku kilometero ntege yindi nkayisigaho nkazaja gushaka umukanizi uyinkore. Ijuru ry'Imana ukorera Imana wamenye dema ya siri gome for drive ivuganye nanjye irambwe 2026 irambwe ngo Imana niyo iguhaye imodoka nzima kandi Imana ikuye agasuzuguro. Ikindi Imana yambwiye ngo icyo uzaba cyo yakigize ibanga niyo mpamvu yemeye ko gitondagirwa. Nyuma y'iko gutondagirwa Imana ihishuye ibanga ry'icyo yakugize abakuvuze bagiye kunanirwa nk'uko utazigera ubona Donis for again mandazo bere for dry inzoka igenda ku makaro ngo yirukanke nefagide niko Imana iciye imbaraga. Abantu bose bakugenzeho bagiye kuzahagarara barangize bakwitegereze. Ijuru ryambwiye ngo ugiye kubona imodoka kandi iyo modoka igiye kuzaza nefagide mora shine gloria irambwira ngo ndetse Imana itanze dobini for again umuntu muzima wo hanze wo mu diaspora uzaza de mahiri gome agahagarana nawe akagushinjura ibyo abantu bagushinjije byose ntazigera byumva. Niko Imana avuganye nanjye irambwira ngo humure Uwiteka aguhaye inzu do beneva yasika kuko nabona ngo umuntu Imana iguhaye mwubakana inzu y'iparitema. Ijwi rirambwira ngo yugo wasuzuguriwemo niki Imana ikugomboreyemo niki Imana iguhereyemo amazu notaya benevone hayi gome fodraima shalado bini manda gloria shando grere my hair gome niko Imana ivuze dome for God. Imana iravuze ngo wakira amafaranga dobe for hayi gome niko Imana ivuze do piwo the sky gide mora iravuze ngo kandi sinangombwa dema ko umwaka warangira mu wa Kigali sinangombwa kuko Imana bishatse yatega indege ntuzabuhari do pifonema kuko ibyo ni Imana yabitegeka ariko iravuze ngo
ngo ntago uzigera ururumba, nta nubwo uzigera wandikira abantu message. Ijuru ryanzuye ko bitari kubita mu mwaka ndetse na Noheri, Imana iguha imyiteguro y'ibyo uzaba ufite byitwa amafaranga. Ropewo the style irambwiye ngo hari amakado ari guterekwa mu ndege agiye kukugeraho. Niko Imana yavuganye nanjye. Shalom, ukomeze. Oya buretse se none se ngo buhanuzi bije bite? Dola benevayas rega nge nkozwe mu ikanzu y'ubuhanuzi. Nge nkozwe mu ikanzu y'ubuhanuzi. No shaka kumbwira abantu 30 nahanuriye bafite bari mu byo nabahanuriye, umbaza abantu 20 bari ngumba babyaye, kuko ibyo nta mudogitero bikora, bikorwa n'Imana iba muri twebwe. Kandi abo bantu bagiye gukorerwa ibyo amafaranga yarabashijeho, baragiye mu bapfumu, barabariye amafaranga. Ariko ikintu kibabaza Imana nuko ahura n'umuhanuzi akamuhesha urubyaro, yarangiza akenda kibagirwa wa muhanuzi. Kandi umuntu yafite password y'urubyaro rwawe, y'ubyaye uramubwira ngo neze umwana nabyaye ngo uzumurambureho ibiganza, umwana yatangira kumenya kuvuga, nari munzeye ngo umuhe n'amata yanywe, nkayamuha, yatangira kwiga nkamujyana ku ishuri, nkamwaturaho kuziga neza, akagenda akiga akamenya ubwenge. Nose Dawi mbabari umbwira ikintu wumva wahanuye ukavuga uti iki kintu nanjye rwose iyo ngitekereje nabonaga bitashoboka. Ariko icyambere nahanuye ntoya ntabwo navuga ngo nari nzi ko bitazashoboka, ahubwo nyirabyo niwe mvuga ko bitazashoboka. Ngewe kuko Imana atari indyogo atari iniga, nari nzi ko bigomba kuzabaho, kuko Imana imbamu ntabwo ari iniga sinkoboye, nitaha n'inyamirambo. Cyo ni icyambere, ntivuka naho mvuka. Ngewe ndapfa ariko ntigipfa, urabyumva? Niyo mpamvu ngewe ntagomba ko kwigira abajeyi, kuko ko nta rwego na rumwe ndiho ntakomeraho itarunkomerejeho. Ikintu cyambere nahanuye nkavuga ngo umuntu azagera, n'ubunje mu minsi mikuru, n'ubundi icyo gihe hari iminsi mikuru ari yegereje. Ndashimira Imana, njya guhanura umuhanuzi witwa Nibishaka ku Mpanuro TV, naramubwiye ngo nimba ari Imana ukorera, ugenda uyibwire guhe indi time yo kuzayuhanuriramo no kwerekerwamo, nimba atari yagutanze ngo ikujugunye, ubanza uyishake iguha umukoro wo gukorana nayo neza. Nimba bitagenze gutyo, Noheri na Bonani ntago uzabirya muri Kigali, uzaba uri muri gereza. Musubire mu n'ubu ijwi narizana mu kiganiro kiri ku Mpanuro, ndamubwira ngo Noheri na Bonani bizagera uwamba umwenda wa gereza. Ndateze baramufashe Noheri bura nk'iminsi nk'itatu, ariko icyo nzi nubwo namenye iminsi Noheri yabaye ari muri gereza. Nibishaka na yongwe nabahanuriye mu gihe kimwe, mbwira ngo ko bagiye kumufunga. Abo bose nabahanuriye mu gihe kimwe, bagendera no mu gihe kimwe. Uyu mugabo w'igisenyi wabwiraga abantu ngo nibatange ngo amakonake, ngo batange kunake ngo Imana ngo ibakubire. Umugabo wa Mukabutera ubwanjye bajya kumufunga, naramuhamagaye ndamubwira ngo Imana yambwiye ngo mbabwire ngo umugabo naba ameze nk'uwihishe areke kuza kuri YouTube, nakomeza kuvuga biriya bintu byo kugaragaza ivutu n'umurengwe mufite. Uwiteka aramwihorera, kandi niba muca igihanga ntago Uwiteka azamurerera. Ese aracyarimo? Ari muri gereza ya Kiriba niho akiri. Ubu aracyarimo cyane. Nizo vesi narazimuhaye, ukuntu abantu basuzugura abahanuzi bitewe n'icyo bari cyo, ntiyananshubije. Ariko ejo bundi arambwira ngo mbabarira unsengere, abimbwira kandi umugabo bamaze kumufunga, baramaze no kumugera muri Nyakire. Sinabimbwiye ntabizi. Ikindi cya kabiri, bajya gufunga insengero, nakoze ikiganiro kivuga ngo aba bapasiteri bamwe na bamwe bagiye biba abantu. Ndavuga ngo ndetse ibyo mwibye abantu mukoresheje ijambo ry'Imana, mukoresheje iri jambo ryitwa iyi Bibiliya, ndababwira ngo uko bizagenda koze, nibyo mwibiye mu nsengero, nibyo mwibiye mu ikoranabuhanga, leta izabizamo, ibibaburanye muzabisubiza. Ndavuga ngo insengero zirafunzwe, mbabwira n'iminsi isigaye kuzazifungwe. Ngiye vuba muri Nyakubahwa mu gitondo ndavuze ngo izo nsengero zose nshingiye ku mabandi, nanavuze ku ijambo ryitwa amabandi, ngo nshingiye ku mabandi ari mu nzu y'Imana mu rusengero, ntabwo bigomba kwemera gufungura insengero. Reka tuve ku bintu wenda byo kuri iyi mihanda abantu bashobora kuba barabonye, turebe mu buzima busanzwe. Hari wenda nk'umuntu ushobora kuba wenda uvuga uti wenda yari amaze nk'imyaka 20 wenda yarabuze urubyaro n'urugero, cyangwa se ikindi kintu mbega uvuga uti kabisa iki kintu nanjye
niyo nkibutse nanjye ko Imana yakinyujemo nshima Imana ko cyanasohoye. Oya ahubwo we ngiye mbivuze kankubwira umuntu uhamagara. Urumva umuhamagaze telefone yawe umubwire ko nshaka gutumira umuntu witwa Dawidi ni umuhanuzi koko mushyire kuri kamera yanjye sindaba namuhamagaye nawe nturaba wamutegoje wumva iryo arakubwira niryo rakomerezaho. Okay, oya ntacyo ndaza kumuhamagara inyuma ya kamera kuko ndashaka ko dusoza ikiganiro abantu bakaza kugira sibyo. Icyambere nuko abantu babyijijisha ubundi umwuka wera nta kintu apfana n'ibyo abantu bikunkumuramo nta kintu apfana n'ibyo abantu bikorera amabuye ngo ndaguhirika ngo ndagushwiragiza. Umuntu w'Imana ntiwamwikorera kwibuye. Urumva ntabwo ibyo byakunda. Umuntu yampamagaye ejo arambwira ngo bamuhe nimero zawe ngwino unsengere musanga mu kazi. Ndamubwira ati okay ubwo ngusaye mu kazi ngahicara aricara turasenga. Nagiye gushiduka nsanga yampundagajeho imyenda mu bitugu byanjye ari ku protocol. Wari wamubwiye ngo aguhamagare bamuhanuye byagenze bite nahanuriye wampuje n'uwo muntu agiye gusengera. Naragiye yari afite prive kabiri baramuhe prive ishuri ebyiri. None mpamagara n'umuntu arambwira ati waje ngakora umuntu usengera ko numva agiye kwiyahura ko nibyo Imana agiye kubivamo. Mpita ngenda ntega moto njyayo. Atuye Nyamirambo hariya hafi yo kwa Buryohe. Basangiye igipangu no kwa Buryohe. Mu gipangu Buryohe habamo baragisangiye. Kwere kubivuga cyane hari gihe ashaka kuba atakwifuza ko byagera. Ntago we aramenye ko aturanye no kwa Buryohe. Ndagenda ndamusengera. Ndamubwira ngo mbonye ijuru rimbwiye ko hari umuntu agiye kuguha amafaranga menshi yishyurira abana amashuri ndetse nawe ukishyura inzu ndetse ukanabaho neza. None uwo muntu wamuteranyijwe n'umuhanuzi amugukuraho. None ijuru rirambwiye ngo nkubwire ngo kugira ngo uve mu iki kibazo Imana ikurotejeje no muntu namara kukurotera guhamagara guha amafaranga. Nta niba yarasigaye no mu nzu nimwe na televiziyo nimwe yarazigurisha yarashije gurisha amatura yonyine ubundi agafata umuhanda. Nyimara kuhava ahamagara wa muntu wanjyanyeyo kuko ari we afite nimero. Aramubwira ngo ya Mana ya Dawidi wa muntu wanjye wo hanze yari umudespera wo hanze. Amubwira ngo wa muntu yagarutse ngo yarose ngo abona ngo ni mu kantu kakobo ngo mumeze nk'umuvumo ngo arota ngo arimo kunkururayo ngo noneho ngo arambaza ngo mbese ngo nibe bibazo ngo ufite ko nabandi gukura hano mu cyobo kirekire. Undaramubwira ngo ni muri prive bampaye prive ishuri ebyiri kandi n'umwana ntari ku ishuri n'ubu ngo ibintu byose nari gushe nta kintu na kimwe afite. Arongera amusubira mu buzima arongera abona amafaranga yishyura inzu arangije nibwo yamuje n'umuntu agiye gusengera mu mujyi. Rero ntago twabirangiza babara muri iyi minsi uzagaruke twongere tuvuga Imana sibyo ahubwo ngewe ngira ibintu byinshi. Oya zabe tubwira ubutaho use hejuru y'ibi ngibi hejuru y'ibyo ari guhanura turahangakise no dushaka abantu barahabuza. Oya Mutabazi reka mvuge kuri Mutabazi nagiye kure. Mutabazi yagiye abica amarenga ntiyabisobanura neza. Mutabazi yampamagaye ku cyumweru mu isaha ishira hafi saa moya arambwira ngo urihe. Ndamubwira ati hari kuwa mbere. Ndamubwira ati ngewe ndi muri quartier. Ati byashobora gusa tujya gusenga. Ndamubwira ati nta kibazo tujya gusenga. Mubwira aho durangwa ntware mu modoka turagenda tugezeho twinjira kwa mwene Mariya turasenga. Tumaze gusenga ndamubwira ibintu Imana ndamubwira ati mbonye yambwiye ko yiriwe Faisal ndavati murasohora n'umuntu wenda aherekeje cyane wenda afite umuntu yagiye gusurayo ariko ntago nzi ibintu yagiyemo. Ntago yari yakubwiye ko ari we wagiye kwivuza. Ntabyo yambwiye ko yagiye kwivuza. Yagiye Faisal gusa. Yambwiye gutyo gusa. Ndaje tujya gusenga tuje kwa mwene Mariya turihana. Tumaze kwihana turasenga. Tumaze gusenga namubwira ngo mbonye Imana itanga ibisubizo bya negatifu muri wowe. Arangije kuba kurumva ko iwe yantegaga uwo mutego kugira ngo tuje gusenga kandi azi ibyo turi gusenga ariko ntabimbwire. Turagenda ndamubwira ati niko Imana imbwiye tuva mu butayu. Angeza ndataha warataha. Ngiye kurambona ama voice mu gitondo arambwira ngo
bya bintu wambwiye umumvuye Faisal voice ndayifite yarayimpaye kuri phone yanjye atuna negatifu byabaye ntacyo na kimwe nkirwaye ndamubwira ati ntiwongere no kujya kwivuza ibyo bintu kuko ibindi bintu biba mu maguru yawe ni imbaraga z'abashwezi bagutongera ntabwo ari byo muganga azakuvura ndamubwira ati ahubwo uze nongere nkwereke nkujyane kwiriba rya mwene Mariya hanakiriza nkwereke ho tuye turagenda ashyira amaguru mu mazi niyo mpamvu akubwiye ngo n'umunsi yicaye kandi amaguru ntiyabyimba twavuyemo nimugura nka saa 11 saa 12 David duhe nimero zawe turazandika mu kiganiro nta kibazo hoya arazandika mu kiganiro nta kibazo hoya nta ndazivuga bitewe n'umutekano ahubwo ujye arakuzabwira se sindazivuga arangira ati babwiye MTN ngewe siya indi njya nkugurira agafise iyo byakunze nubwo ntaguha ituro ariko arabaneje ati n'uyu muntu wirirwa avuga ngo ituro nanjye naryo yamaye uya mujye mubivuga mujye mubivuga ngewe nzagaruka mu uya jye ubivuga kuntu bikunda ariko uzi kuntu nkunda ukuri niyo kwaba kuntamaza ndagukunda nese nimba nkugurira ifi gusa ifi n'ituro n'amafaranga agiye no koreka nturangiye mwumve nimero ya Dawidi yanditse kuri Pascal indi sindiyibuka nziza Pascal 07 8 75 53 81 6 ndasubiramo 0 7 8 7 55 38 16 urasanga amazina yitwa Pascal numwandikira numwohereza voice kuri WhatsApp mbona arizo zimworera ko ashakwa n'abantu benshi wohereze voice iramugeraho ubundi muhe kamera adusabira umugisha mana imana igira neza Mana Donai, Imana Nehevagene, Bono Saigome, Manda Zobrere Fodrai, Manda Gloria, Shando Grere My Hair Gome, Tiwiri Ziriganda, Tiwiri Zirigome, Ndabenevaya, Ndashayigene Fodrai Ma, mwizina rya Yesu, turavuze ngo kuri yicano, abantu bose abayiriho, turasenza n'abagabo ari abasore ari abakobwa ari abakecuru, ibyabateraga byo turavuze ngo never again, ibyabarwanyaga never again, intambara never again, amadeni never again, mwizina rya Yesu Kristo turahagarika imbaraga z'igisuzuguriro imbaraga z'abadayimoni Rabi Mora Rabi Shine Rabi Zobrere turavuze ngo ijambo ribabera ubuzima ijambo n'umutsima utera imbaraga bera mu izina rya Yesu Kristo Robe Nevaya Shando Grerema Raba Yasika Grerema Herigom mu izina rya Yesu turasenze nyemerera mwami uyu muronko nobewa Shalabi ni Manda Gloria bigende neza iyicano turasenze uha abantu umugisha uremera abantu amaboko ubakureho inyatsi ubakureho indwara abantu ingo zasenyutse wongere wubake bene sivo abostani yahaye icyangiro cyo kwangwa mu miryango mu izina rya Yesu bakitwa incike bakitwa imfubyi kandi abantu bahari ababyeyi bahari mu muryango wa Yesu habamwe inshuti habamwe abavandimwe mu izina rya Yesu turasenze mwaka utararangira ndaguhuza n'igitangaza ndaguhuza n'igisubizo Robe Nevaya Sirigide Mora Shani Gloria ndasenze kugira ngo uyu munsi wa none Yesu aguhuza n'umusamariya Yesu aguhuza n'umuntu ushoboye kandi ushoboka unashoboye mu izina rya Yesu turavuze izina rya Yesu imbaraga z'umukiza imbaraga z'umusaraba imbaraga z'amahoro imbaraga zirema imbaraga zikiza imbaraga zibohora Robe Nevaya Sikagrere My Hair Gome ndabona imbaraga zawe ndabona imbaraga zikingura imitima ndabona imbaraga zishiza indwara no peo de saigide mora ndabona imbaraga zawe zunamura abantu Robe Nevaya Sirigide Mora Shine Gloria ndasenze kugira ngo aka kanya kanone indwara ziva ku badayimoni indwara ziva ku bazimu indwara ziva ku bapfumu mu izina rya Yesu arakuvura indwara imwe akagusigamo 7 mu izina rya Yesu agutuma inkoko n'isake akagutuma ihene y'ibara rimwe ukayizana akakuvura umwaka umwe wa gatatu kongera ukarwara kuko bakeneye amafaranga ari umuvuzi w'inda ariko ngwino ibyo leta itashobora Robe Nevaya Sika umuntu yakwiba bakamufunga bujura nibushire umuntu yafunga imyaka
myinshi ariko ntakire ubutinganyi ndetse ntakire bone fayigide morashani gloria nakire ingengabitekerezo ariko iyo umuntu ahuye na Yesu abicyaremwe gishya iby'amapingu atakoze iyo umuntu ahuye na Yesu ni mado bene vone stiva herigome iyo umuntu ahuye na Yesu abicyaremwe gishya iyo umuntu ahuye na Yesu buzima buraburemera iyo umuntu ahuye na Yesu babazi ziraboneka no piwo de pa Yesu yatubereye iriba aribera abagabo bari barushe nta jambo bafite tutagire epfo na ruguru kubwa kavukire yacu twarabakugirirwa umujinya nk'abandi bose ariko Uwiteka atwitegereje atugirira ibambe wadusanze mu isayo ry'ibyaha urangiza udukurayo uravuga ngo mbonye mukwiye kubaho wadukuye kwa Makiri aho twangaga kanyanga n'urumogi aho twaraye ingangi wadukuye mu kiderenga udukura ku ipangu by'abashire turya imbiryo byo mu kimoteri mu mifuka uradukarabya watumaze inzara waratwambitse inojwi ryaje n'ikimana yakoze nono mene fayigide irijwi ryaje nuko imbaraga z'umubiri n'imbaraga z'umwuka wera byarahuririkanye duhinduka abagabo nyabagabo turambara turaberwa turavuga biremerwa tuvuga ibyanditswe ibintu birakomera imbaraga zishwaza bene fayigene ijambo ryawe rishwaza ibintu by'umuriro ijambo ryawe rigamburuza impara ijambo ryawe ridushyize isuzuguriro kandi ntago twitaye kubandika komenti nabi ntago twitaye kubadutuka uko badutuka bari kuducyaza baduhuza n'Imana yuvuze umuntu w'Imana nabi bitera Imana gukora bihagurutsa Imana yari Imana yamushyigikiye kabiri yamuhagurukije nikangwa n'amagambo nikangwa na views bakwandikaho na komenti oya ntago ikangwa nabyo kuko Imana nikiranirwa ngo ibagirwe imirimo mwanditse arandika ngo mbese urufatiro rw'Uwiteka rusenyutse ngo umukiranutsi yakora iki nta kindi akwiye gukora usibye gusenga tujye kubaha Imana twakomejwe n'ijambo ntago twakomejwe n'abantu twakomejwe n'ibyanditse ibyo byonyine nibyo byabanye natwe Tora bene vai herigome fodrai turasenze ngo konegesiyo yinjire mu bantu irijwi dusengeyemo reburyizereramo akira indwara uryizereramo asohoke mu madeni uryizereramo asohoke mu bugumba uryizereramo asohoke mu mwami aho bamuzingiye ahure igitangaza amakwa koreke abaheze dobe wa sirigome turasenze intebe zare zishaje Uwiteka ongera zubake akazi ke gakomeze no piwo de style mora isinya nyuma niboneke ahubwo ukomeze usinye ku mwanya w'akazi komeze usinye ube mu kazi Imana utereke mu kazi no peo de pa Imana isinyira abantu visa Imana isinyira abantu ibyangombwa raba ya sirigide mora shine manda zobrere fodrai hedimeni kontraima naweza na yote tiwiri ziriganda tiwiri zirigome Imana shandoma Imana grerema turabe washima mw'izina rya Yesu katika jina la Yesu wambaraga wenda gutegetse topeo de pai waje kurwanya igicano done mbaya hirigome ndasenze ngo igicano ye kuriduka ye kurigita pini wa dasigrom ndayishinganisha nobe wasika yewe Yesu bukivuga butumwa ryashije abantu riciye kuri kamera we yihagarareho nobe nevaya uyu muntu ufite shifo ugambiriye kuyisiba dobe nevaya bimenyetso byo gusiba ndabona bigaragara rodobe asirigome nkimara kuyicaraho yishigaze muzu zasigaza yisigaze mu macana zasigara dobe wasirigome manu yisigara uyihagarareho urakoze Yesu urakoze kumva gusenga senge aba bantu bawe ubaha umugisha abari kwa muganga barwaye indwara z'imitima barwaye kanseri na diabete abarwaye indwara zitandukanye indwara z'amahembe indwara zo kwishimagura dobe neva ya sirigide mora shani gloria ndasenze ngo Uwiteka ukura abantu umwuma uwatanga amavuta akatura imyaka y'umuntu afite amavuta ntarwara umwera y'umuntu afite amavuta akatura imyaka amavuta kizumwera amavuta de payigide mora y'umugabo yafite ntago afinina y'umugabo yafite abasha guhagarara kema no beneva ya sirigide ntago atinya ibiriho ahubwo aravuga ngo Uwiteka niwe wampamagaye niwe uzankomeza niwe uzandinda tuvuye mu rufejo bundi tuvuye mu mpanuka tuvuye mu mwijima dushizwe mu mucyo reka umucyo w'Uwiteka reka ibendera rya Kristo rimanurwe no pewe de sai rimanuke kubera
rize ribatwikire mu izina rya Yesu. Ni ku muririmbyi yaririmbye ngo ndabona Uwiteka, umuririmbyi do beneva yasika araririmba ngo nguwarahururasyo nguwaraje do beneva ya ngwinugere ku bakobwa, ngwinugere ku babyeyi, ngwinugere ku bakecuru, ngwinugere mu itorero, ngwinugere ku gihugu, ugishyiremo umugisha, cyagurwe do bewa yasika, uduhe gutera imbere, umurava, iterambere rikomeye do beneva yasirigide. Hari ibyo wadukoresheje n'uyu munsi bihari, twagiye duhanura kwa ko wabitegetse. Nanjye ndasenze nyimara gusengera abantu bagaruka mu ibyiringiro, abari bari gucika Imana, baba kudeviye umugambi w'Imana, bakadeviye Imana, bakagenda bagaruke ku Mana. Imana bazayikenera, abize n'abatarize muzayikenera Imana. No beneva yasika, Imana uzayikenera, ugomba kuyisenga, ugomba kuyiringira, kuko Imana ari umurengezi, umutabazi ubugingo bwacu, kandi Imana izaturengera. Nazo njambo rambwa ngo ushobora kurarurira ngo ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga. Urakoze Mwami, urakoze Jehova Nisi, urakoze kumva gusenga mu izina rya Yesu muze mbyizeye, amen. Ibiganiro byacu byanakagaruka. Shalom shalom. Dusengere Tanzania, ubona byikaraga, Uganda, u Rwanda, Burundi, twatura amahoro, twatura ubuzima, twatura uburyohe. Amen. Zamuri gusengesho dusengeye Mana y'amahoro, dusengeye igihugu cyacu, dusengeye ndetse n'ibihugu twadikanyije imipaka. Turasenze igihugu cya Tanzania, igihugu cy'u Burundi ndetse na Kongo mu izina rya Yesu. Hani ibintu bitarahishurwa ariko bigifite umugambi mubi. Turasenze uravuze ngo Imana ibimahanga igataha i Rwanda, ahantu utaha tugomba kuba mu mahoro. Turasenze ngo ugere muri Tanzania uhagarare nk'Imana, uhagarare nk'Imana. Ugere mu Burundi ucogoza imbaraga mbi, ugere muri Kongo uhagarika abanace mu izina rya Yesu, uvunagura imbaraga mbi, imbaraga z'umwijima. Turasenze ngo Uwiteka azamura ibendera mu gihugu cya Kongo, aboneke ubwumvikane mu izina rya Yesu. Gusenga birarema, gusenga birakora, gusenga n'ubuzima, gusenga na amahoro, gusenga birabasha, gusenga bigamburuza impara, gusenga bigamburuza impara, gusenga bishwaza ibintu by'umuriro. Ijambo ryawe ni imbabazi. Turasenze ngo muri icumu kureho umujinya mu ntekerezo z'abantu, kureho imigambi mibi mu ntekerezo z'abantu, maze Uwiteka dushaka kuba mu gihugu mu izina rya Yesu. Tunyotewe, turyohewe, twishimye, tuvuga i Yerusalemu, tuvuga i Nayote, tuvuga ku Uwiteka twamusha inyanja ikomeye, tuvuga ku Uwiteka duhagazeho mu izina rya Yesu. Turasenze ibyo bihugu ugenda ubihagararemo, turabisengera. Abariyo basenga baha imbaraga zo gwishwa no kwerekwa, babone ku bintu bigomba kurangira mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kumva gusenga, urakoze Mwami w'abami, Mwami nyiribihe, kubanye nabo kandi uko wahagaze, kandi mu gihe gitoya kwinyanja icitsemo kabiri abizera bakambuka, kandi amahoro akaboneka mu gihe gito cyane. Ibyo abantu babiteze gito cyane umuntu atazibagira mu bwonko bwe. Urakoze ko amazi acitsemo kabiri ahumutse hakaboneka. Urakoze ko bari guhunga basubiye mu ngo zabo, basubiye ku misozi yabo, amahoro akongera akaboneka. Urakoze Uwiteka ko ibyo bintu bikoze, kandi ntabwo ari kera, ubikoze vuba, kuko ivuga butumwa yari rimaze gusinzira, ahubwo hariho ibintu byo gukora ibiganiro by'intambara. Ibyo ngibyo ntabwo byakiza umuntu, ibyo ntabwo byatanga ubutumwa bwiza, ibyo nibihamura imitima y'abantu. Ariko turasenze kuko ijambo ryawe rifite gikurikiranwa, ijambo ryawe ari ubuzima. Turasenze ngo iminsi mikeya abantu bagaruke mu mirimo y'Imana, amashimwe y'Imana, bashimira Imana. Tanzania izashime, Burundi bushime, Mwami Kongo ishime. Uwiteka ingabo ziri mu gihugu, ziri mu ishamba, uzicungira umutekano, ugabanya impfu n'amaraso ari kubereka mu bantu hirya no hino. Do beneva yasika, ugira ibintu urema. Ndabasengera kugira ngo uyu munsi wa none ugira icyo urema, numara kukirema kandi ugikomeze niko wavuze mu izina rya Yesu mbyizeye, amen.